Ku bakunzi b'urubuga rwa Peter Teaches Gita ngiye kubagezaho indirimbo ya 383 yitwa Icyampa Ukanyikorerera, icurangiwe muri do. Ukanyikorerera. Icyampa ukanyikorerera amaganya yanjye yose, Yesu ngaturiza Uwiteka, nkamenya yuko ibyanjye byose ubitegekesha ubugwaneza n'ubwenge burutaho, nkamenya yuko ibyanjye byose ubitegekesha ubugwaneza n'ubwenge burutaho. Kenshi ntinyibiri bubeho, ngahagarika umutima mwami, ngize kwizera guke. Kenshi ntinyibiri bubeho, ngahagarika umutima mwami, ngize kwizera guke. Icyampa nkarorera rwose kwishingikiriza ku by'iyi si, nkakwizera wenyine. Icyampa nkarorera rwose kwishingikiriza ku by'iyi si, nkakwizera wenyine. Nabuzwa n'iki kuyisaba, nkajya nyisunga nkayikoreza ayo maganya yose, ngahumurizwa no kumenya yuko ndatugaburira inyoni, azanyumvira nanjye. Ngahumurizwa no kumenya yuko ndatugaburira inyoni, azanyumvira nanjye. Ntitwizere uko bikwiriye, umutima uhagaze ujugunya rwose amahoro yawo, ariko inyoni n'uburabyo binyigisha ko umunsi ukwiriwe n'ibyawo byago gusa. Ariko inyoni n'uburabyo binyigisha ko umunsi ukwiriwe n'ibyawo byago gusa. Umpe kumenya ibyo nigishwa n'uburabyo n'inyoni mukiza, wishingikirizeho. Ngezaho ushaka mushorera, nuko menye nkiri